nanjye mbashimira mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku munsi. None tariki 15 Ukwakira turizihiza umutagatifu Teresa wa Avila cyangwa se Teresa Sanchez wa Cepeda Ahumada. Yavukiye muri Espagne. Muri kumwe na Dusenge Gilbert naho mukanya. Nk'uko nari mbibabwiye, none tariki 15 Ukwakira turizihiza umutagatifu Teresa wa Avila cyangwa se Teresa Sanchez wa Cepeda Ahumada. Yavukiye muri Espagne mu ntara ya Castilla ku itariki ya 28 Werurwe mu 1515. Ni mwene Alphonse wa Cepeda na Beatrice wa Ahumada. Teresa yavutse ku babyeyi bafite ukwemera gukomeye, nuko kuva akiri muto bamutoza gusoma imibereho y'abatagatifu. Bavuga ko afite imyaka 7 we na musaza we bakurikirana bigeze gutoroka iwabo bashaka nabo gupfira Imana mu gihugu cy'Abarabu. Bagaruriwe mu nzira na se wabo. Kuba atarabashije gupfira Imana ntibyagabanyije inyota yari ayifitiye. Amaze kugira imyaka 21 yiyemeje gusiga byose akajya kwiyegurira wese mu muryango wa Bikira Mariya, umwamikazi wa Karumeli. Hashize igihe ari muri uwo muryango, nyuma y'imibereho yisanzuye yagiranye n'Imana mu busabane bukomeye, Imana yamusabye kuvugurura uwo muryango wa Karumeli. Umwaka w'1562 Teresa yashinzwe ikigo cya mbere cya Karumeli yavuguruwe. Kuva icyo gihe yakwirakwije ibigo nk'ibyo muri Espagne no mu bihugu byinshi by'i Burayi no muri Afurika, ndetse na hano mu Rwanda yashinze imizi. Nawavuga Teresa ngo areke Karumeli. Byongeye kandi niyo uvuze Karumeli wumva Teresa. Karumeli na Teresa ni ihame rimwe rigamije gusabana n'Imana, ikakubamo nawe ukayibamo mu bwihugiko bw'isengesho rihoraho, rirushaho kuyikwegereza no kukwegereza n'abavandimwe bose, mukarenga imbibi zose zaba iz'ubwoko n'iz'ibihe ndetse n'iz'abantu. Ngiryo ibanga rya Teresa, kwigumira mu Mana bihawe n'isengesho rihoraho ridahuga n'irihweme mu mvugo no mu ngiro, rigacengera ubuzima bwose kugera naho buhinduka igisingizo cy'ikuzo ry'Imana. Iryo ni ryo sengesho avuga ko ari ukugirana ubucuti n'Imana mu busabane bw'igihe cyose, ugirana n'umwiherero wa wundi uziho kugukunda kurusha byose. Iyo ntwari y'Imena yari yaragambiriye gutabarira ingoma y'Imana ya Kristo. Abibwira abo basangiye ibanga ati, kuba twaratorewe kurangamira Imana ku bw'isengesho ridahuga
nta kindi bigamije atari ukunganira Kiliziya mu gushyigikira abatoreye kuyiyobora, kwigisha no kugaburira abandi amahame y'Imana. Maze mu ijoro ryo kuwa 4 Ukwakira mu 1582 agiye gusoza ubuzima bwe hano ku isi, avugana ibyishimo ati, "Pfuye ndi umukobwa wa Kiliziya." Tereza niwe mugore wa mbere washyizwe mu rwego rw'abarimu n'abigisha ba Kiliziya. Ibitabo yanditse byamushyize mu ntiti by'amahame y'Imana ati, "Ntugakangarane, ntukagire ubwoba, byose birahita, Imana yonyine igasigara. Imana yonyine irahagije." Mutagatifu Tereza udasabira. Amahoro y'Imana akomeze abane nawe. Naho ubutaha. Mwari kumwe na Dusenge Gilbert.